అరగి గేంద అరగి గేంద Vagenzi na hu na hu ye na mesia na hu ye na mesia aragi gend jima kijano no kwase aragi gend ya kuko wala ingingi kome hano joyous tarawa joyous aba bandi bose basitari bakome bagiye bazaba gusanga mu hano ako tuzakwibagirwa ibihe by'umubabaro by'amarira byo gutakaza ababyeyi imana ikabisimbuza ibihe byiza iyo niyo tujya dushima niyo rimwe na rimwe gutandukana bigoye ihoraho haleluya hora ntangazwa cyane Masezerano iyo vuze birasohora kukutabesha urakomeye urahambaye Oh, yeah, we take it.
si bikomeye bihambaye mu gihe gikwiye birasohora genda masezerano iyo vuze minasohora kukutaresha abantu ni benshi arabavuye mu gihugu cy'u Rwanda atwagejeje kuganira na bamwe mu nshutize cyangwa se mubo babanye mu buzima busanzwe hari utwo umwana kuri kamera watangira bwa gukurikiye murakoze nitwa Kwizera Bosco Kwizera Bosco se David aswani iki kuri wese cyangwa se David ni muntu ki David ni inshuti yanjye twakoranaga umurimo w'Imana mu buzima bwa buri munsi twasenganaga yari umuririnzi akunda Imana ni umukristo ni umuvandimwe mbese muri make David biravuga ko avuye mu gihugu cy'u Rwanda yimukiye igihugu cya Amerika wasanze mu muryango we ni nk'ikihe kintu cyangwa se nk'uwe butumwa wamugenera cyangwa se ni nk'ikihe kintu utazigera umwibagirwaho ni ugukomeza Yesu ntamurekure gukomeza Yesu ntamurekure nibwo butumwa mugene hari mu gihugu cya Amerika sorry nibwo butumwa cyangwa se agiye muri Amerika ubutumwa namuha ajyana akomeze Yesu yego ibindi byose ni nko kubaka ku musenyi ni ikihe kintu utazibagirwa kuri David yaba yaragukoreye cyangwa se uzakomeza ku mutwe kuvuga ngo uyu koko yari inshuti yanjye twarabanye mu buzima bwiza n'ububi ni ikihe kintu waba umwibukiraho David ni byinshi David tumenyana twamenyaniye bwa mbere na mbere muri ministeri ya Fishers Fishers niyo twamenyaniyemo bwa mbere tugomeza kubana neza tubishuti dukorana umurimo w'Imana ni umuntu mwiza muri make utagirana n'ibibazo nawe okay wenda umuntu badukurikirana bari kwibaza ibibazo se David agiye gutura cyangwa azongera agaruke hano mu Rwanda agiye gutura kubera ko umudamu wiwe abiriya kandi iriya ni nk'aho ariho hafite nk'uburemere kurusha hano yego agiye gutura ariko azajya agaruka aze kudusura aze kuturamutsa arebe uko tumeze natwe tujye kubasura azabaho gusurana mbese urateganya kujyayo nawe cyane okay mbese abantu bo muri Amerika bitegure ko Kwizera Bosco mu minsi mikeya azaza kubasura Yesu niwe ufite urufunguzo rwa byose yego niwe ugena byose natwe tuzojayo kubera ko ntabwo Amerika yandikiwe bamwe ngo abandi ntibandikire ujye ubiteganya rero cyane n'ejo wakumva ngo nanjye okay murakoze cyane Kwizera Bosco urakoze cyane kubana natwe Imana iguhe umugisha thank you Yesu ashimwe kumutabwikiriza perezida arakoze kutuma umwanya njyema kujyana no kubasezera twatubana n'umurimo w'imana wose ko umuryango tutabana uri muri amerika reba imana yaciye inzira tugiye kuwusanga Joyce kuyivugaho ni ibintu byinshi navuga kubera ko uwo ndi wo nyine ni ukubera Joyce n'abanzi ni ukuberayo nageze mu bintu cumi n'umunani abenshi muri mwe n'abarinzi bakeya sinzi ko abandi bakeya bari hano
ariko imana yamereye umugisha umugisha ndashobora gusobanura nambereye umugisha ku buryo ntabasha no kubivuga hano gusezera biragora dushimira imana kubera ko yaciye inzira ariko no gutandukana n'inshuti zirimo z'umuja rero kimwe navuga ni ukubashimira mwambereye abavandimwe mbere abakuru banje abandi barumuna banje yaba muri ubuzima bwa hano mu rusengero ndetse no mu buzima bwo hanze imana yo mu ijuru ibamugisha ikindi ndashimira abantu twakoranaga cyane cyane ba conducteurs cyangwa abashiriders nari umuyobozi kandi umaze igihe kinini muri ibyo bintu mu by'ukuri hari igihe kuyobora hari ukuntu biba bigoyemo hari igihe twatonganaga kubera impamvu zimwe z'umurimo kandi bamwe banduta ariko bagiraga ikintu cyo guca bugufi icyo nababwiraga na majoriti nta muntu wapfaga gucanga ndabashimira nababwira gukomeza umurimo ntabwo umurimo twamagarira ni joyasi ibyo navugaga benshi ntibarimo hano twari turi kumwe icyo gihe tayimu yagize ibiti ariko twagize umugisha wo kubona abaririmbyi benshi ndabasaba gukundira umurimo uko wabikora gahongerewe cyane cyane abantu bakunze kuturindinga ndashimira umuyobozi twagiye dukorana guhera kuri perezida beri imbere nawe kondigitera ni perezida haza kongomani haza ndetse na perezida celeste uriho uyu munsi twakoranye neza n'abantu bumvaga ibitekerezo nabaje naje nkagerageza kumva ibyabo imana ibamuhisha abarembye muri rusange ndabakunda joyas kandi nzakomeza mbakunde muri amerika si kure tuzakomeza tuvugane icyo nababwira ni ugukomeza uyu murimo twahamagaye tukawukunda cyane mwagize neza ndashimira ubuyobozi bw'itorero ntabwo nabona umwanya wo gusezera mu rusengero ariko mpande shop arahari twari twavuganye na bishop na nabimubwiye bambereye ababyeyi beza muri iyo myaka yose kubera 2018 mpande bishop ari mu bantu benshi twavuganye no kuza muri foursquare ari mu bantu twavuganye bwa mbere nari ndamushimiye imbere y'abaririmbyi ni umubyeyi mwiza ugaragaza kwita kuganira n'ingeri zose ndashimira na bishop ndetse n'izindi nzego zose z'ubuyobozi muzabasezerere ntabwo bikunze nda kumpagarara mu iteraniro ariko batureze neza imana yo mu ijuru ibamugisha ifite gahunda yo kuzagenda ejo ku mugoroba muzasigare neza ndabakunda David akiri hano biragoye biragoye gutandukana n'umuyobozi washoye bisike mu by'ukuri David yari inkingi ikomeye turamushimiye uburyo yitwaye yitwaye n'umuyobozi kandi yakunda n'umurimo cyane ariko amasaha yose yabaga ari hano ku rusengero mu by'ukuri turamushimiye turamushimiye David ntabwo tuzakwibagirwa kubera ko watubereye intangarugero mbwira n'abagenzi bacu bari muri shemezike kuzakomeza umwete yari afite ndetse n'umuntu wakoraga umurimo umurimo icyo namubwiye ngo gukorera imana ni amasomo bisaba bisaba ubushake bisaba kumva ko uhamagawe gusa nta kindi dufite abaririmbyi nka David iyi foursquare yagera kure dufite abaririmbyi nka David amategeko twagendera amategeko twayajugunya ni ukuri David ni umuntu wabwiraga a kumva b na c akabyumva cyane
ugiye uzakomeza umurimo akomeza umurimo kandi twishimiye ko Imana yaciye inzira n'ukuri kuba Imana yamuciye inzira agasanga umwana agasanga madamu ni ibintu byiza cyane nubwo dutandukanye birababaje ariko ahandi turabyishimiye kuba by'ukuri Imana yamuciriye inzira n'abandi itaraciriye inzira Imana ibikore kandi aho mugiye ntimukibagirwe Joyous abantu bava hano barenga Kanombe Joyous bagahita siko bimeze turabafite benshi cyane bagiye nifuza ko David rero twazakomezanya ubwo tutari kumwe ariko ku mitima tuzabe turi kumwe ndetse n'ibikorwa bya Joyous ujye ubibamo cyane bibemo hari ibikorwa duteganya byinshi wabizi hari indirimbo ze muri studio usize tudashoje ariko yari yabitangiye kandi neza turazi ko zizasozwa neza siko bimeze rero nka Joyous twamuteguriye impano ntoya gusa yo kuvuga ngo wajye yibuka ko ari Joyous yamuhaye impano ni simbolo n'akantu gato cyane ariko gasobanuye byinshi byinshi cyane gasaba yesu amwigere amuhe impano niya Joyous twamuteguriye na Joyous imana izakugirire neza byinshi cyane hanyuma reka mpe umwabishofu ijambo ndabe imana izamuyobore mugeze mu rugo amahoro ariko ikindi navuga bene data tujya ku murimo w'imana ujya wigira kuri mugenzi wawe David ni referense utubere intangarugero mu gukunda umurimo ndetse no kuwukorera bizadufasha kaumupasitera tu kamusaba atambuke muhe gifuti yanje kuvuga David biragoye hari amadorari 50 uzagura amazi David uko yabivuze twabanye kuva 2018 hano muri Joyous dufite abahinzi bake abenshi baba muri za minisiteri ariko bataba muri Joyous Avitare yaririmbaga mu rusengero muramu wanjye ugira mukuru wanjye ashumbye baza muri Kigali na Deni mukuru wanjye yahise ambwira ngo hari abana babiri naje muri Kigali ndifuza ko wabashaka bakaba abanyetorero kuko ndanahamya ko ari abakristo yakoresheje imbaraga zo kugira ngo menye David bivuye ku muvandimwe wanje biragoye gutandukana n'umuntu cyane cyane wakubereye ikintu ikomeye mu murimo baririmbyi beza muri hano muri Joyous abamaze igihe n'abaje vuba muba intangarugero nka David hari abaririmbyi benshi bari hano bagira komportema zitari nziza niyo tutazivuga ariko mpagaze hano mpamya David ko mu myaka 7 tumaranye sindumva raporo mbi ya David nk'umushumba uri mu rusengero rero David twaranye mu bihe bigoye by'ubuzima bufatika by'umurimo wa hano ariko Imana yabaye Imana yabaye kwizerwa ndayishimiye uyu munsi tugeze mu mwanya mwiza wo kumusezera ni umugisha kubera kuko Imana yaramwaguye imuha umuryango imuha umudamu imuha n'umwana Imana yarakoze tubishimiye kandi tunifuriza n'abandi bose Imana yaciriye inzira bakabasha gushakana n'abantu batari kumwe mu migabane Imana ibacire inzira bahure n'imiryango tuzi akamaro ko kubana n'umuryango
cyane cyane biriya byuko sigihugu wareremo wenyine sigihugu ushobora kubamo wenyine ukora ugishobore biragoye ariko gutandukana biragoye gutakaza umuntu biga David abantu benshi tujya dutandukana ariko David ambwiye ko yabonye bizabyarangoye kubera ko ari mu bantu twahagararanye hano abandi barihimbyi bakajya basiba repetition ariko tukabana na David kandi adahimba n'itorero rimwe na rimwe abaho na transport ntaze mu materaniro ariko we akaba mu materaniro David yewe n'umushumba mbaranye imyaka irindwi icyo nakwifuriza uzakomeza ube David wa wundi w'ibutare njyewe ndakumenyeye ibutare urya w'ibutare utagira urugomo utagendera mu kigare ubwira amasengesho yawe ku giti cyawe nibyo nkwifuriza nkariya ukanamuza ibyo wakoreraga hano mu bwihisho hariya ugezeyo ubikorera ku mugaragaro kubera ko umuntu ajya atungwa n'icyo yamenye rero gutandukana nawe biragoye pe twabanye nawe igihe kinini muri kovide mu rugo nagiye mbona indangagaciro ziwe menya abantu bakuze ari imfuzi bajya baba inyangamugayo bakanamenya ko ubuzima budepanga n'imana biragoye iyo nyamubonaga bekinga hano niyo abakobwa babekinga batabaga baje yumvaga ko ayo materaniro ari bugende neza kandi ibyo mvuga ndabivuga mbikuye ku mutima ndi hano uyu munsi turimo turagusezera byari kuba byiza tugusezeye ari ku cyumweru kuko wabaye ikinga ikomeye hano Joyous itaraba Joyous aba bandi bose basitari bakomeye bagiye baza bagusangamo hano hari n'abagiye bagusigamo hano byari kuba byiza tugusize ku cyumweru ariko niko byagenze kandi twakira ibyabaye ariko ubwiye uri umwana wacu dutangire ubuhamya buvuye mu mutima kandi ni ukuri ndabihamya ndashidikanya ko hariya ubwiye uri umukozi w'imana ubwiye uri umushumba kubera ko ibyari kukurangariza hano ukamera nk'uko abandi bamera byari byinshi kandi byari bihari ariko ndahamya neza ndashidikanya za mbaraga wakoresheje kugira ngo ukomeze ube David udefanda n'imana ya Isirayeli n'ubundi nizo uzakomereza muri kiriya gihugu imana izakuje imbere imana izaguhe itorero nk'iri wari urimo cyangwa nk'andi wabajemo imana izaguha ababyeyi kubona ababyeyi bakorera mu mwuka muri iki gihe si ikintu cyoroshye hari igihe tugirirwa amahirwe yo kubwira ababyeyi badukunda baduha indangagaciro za gikristo batubwira ijambo ritwubaka mu mutima abenshi bakabifata nk'ibisanzwe ariko ntabwo ari ibisanzwe kuko abenshi ni abapfunyika amazi reka mbivuge gutyo ariko ndahamya neza ko muri Foursquare washatse gukura mu mwuka urakura rero mpagaze hano twabanye mu bihe byinshi byinshi mwe mutanazi ibyo yagiye avuga Joyous ya mbere n'izi David uyu munsi kuba duhagaze hano agiye muri Amerika twe ni amashimwe akomeye cyane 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 David wa 2018-2020 sinzi ko watekerezaga ko ushobora kujya muri Amerika ariko imana igira umutozo w'ibihe ikakuvurugira ibihe byiza bigasimbura ibihe bibi ibihe by'umubabaro by'amarira byo gutakaza ababyeyi imana ikabisimbuza ibihe byiza iyo niyo tujya dushima niyo rimwe na rimwe gutandukana bigoye imana iguha umugisha
turazirikana ibihe byiza twaranyemo hano turazirikana ibyo wigomwe byinshi amajwi menshi urucantege rwinshi ibigare byinshi bimwe bibakura mu nzu uzi ko ari igihe wakira umukozi w'Imana uzi ko ari umukozi w'Imana naharuje gukura abakozi b'Imana mu murimo w'Imana ariko ibyo byose warabyirengagije ugeze ku munsi mwiza uko gusezera uja gukorera umurimo w'Imana muri kiriya gihugu imitima yacu iranezerewe gutandukana biranabasa ariko kandi dufite amashimwe muri byose uzababera umwana mwiza uzaba impumuro nziza uzagaragaza ishusho ya Foursquare mu itorero ugiyemo uzarangwe no kumvira no kubaha uzagandukira ubuyobozi uzabe umukozi w'Imana tuzajya tugera muri biriya bihugu ujye utwakira nk'umukozi w'Imana watorejwe hano muri City Light ndabashimiye abakoranye nawe abariho icyo gihe ndetse n'abaje vuba ba perezida bose ko yagiye bavuga Imana ibahe umugisha kandi ndabizi neza kuko murabitoza beza ibyo David yakoraga muzabikora turabizeye Imana yagize n'andi maboko turabibona turabihamya presence yiwe tuzayibura hano ariko muri mwebwe harimo ba David benshi Frank agenda twari tuzi ko twabona abandi twibazaga ayo materaniro ariko yaragiye haboneka abandi benshi rero muzukuri gutandukana biragoye ariko Imana iyo nyiri murimo niyo izizana basimbura umurimo w'Imana ntugaragare mu icuho rero turagusabira umugisha w'Imana kugira ngo uzagendane nawe ibi byahari ntibikaguhindure ntibikagukure ku Mana Imana wamenye Imana yakureze Imana yakwigishije Imana yagushingiye Imana yakugize papa Imana yakugize umugabo iyo abari uzakorera ubuzima bwawe bwose turagukunda tuzakomeza kuzirikana imirimo myiza bakoreye hano kandi isi yabaye ngufi uko perezida yabivuze n'ubundi uri hariya uri Joyous kandi natwe tuzajya tuza hariya dufite aba Joyous bazajya batwakira warakoze kuza muri Foursquare warakoze kuza mu buzima bwacu bw'umuryango warakoze gushikira umuhamagara Imana yaduhamagaye warakoze gukorera umurimo w'Imana hano muri Foursquare Imana iguhe umugisha kandi Imana ya Isirayeli yaguhamagaye izagukoreshe iby'ubutwari Data duciye bugufi imbere y'amaso yawe wowe mugenga w'ibihe wowe ugira ibihe mu kiganza wari uzi ko uyu mugoroba kwezi kwa cyenda 2024 tuzaba duhagaze hano Joyous Melody turimo gusezera David imitima yacu iranezerewe imitima yacu yuzuye amashimwe imitima yacu irashima imirimo n'ibitangaza ukoze mu buzima bwe imitima yacu ishimye irembo rikomeye ukinguriye umuryango wa David mwami imitima yacu ifatanyije n'umutima wo kugushima Data ushima kuko ni wowe wabikoze Mana ni wowe nta mbaraga z'umuntu nta mbaraga z'abakomeye imbaraga z'Imana ya Isirayeli niyo mpamvu uyu mwanya turimo gusezera David agiye mu gihugu cya Amerika agiye gukomereza umurimo wo kugukorera ndetse no kubana n'umuryango we Mana warakoze kumuzana mu buzima bwacu warakoze kumuzana mu itorero rya Foursquare warakoze kumugira umuyobozi wa
amaze ayoboye muri Joyous Melody hari imirimo myiza myinshi yagukoreye muri itorero hari contribution ziwe ziri muri itorero hari umwanya wiwe yigomwe kuvuye umurimo wawe ubimwibukire umubwirire neza ubimuhere umugisha kuko iyo dukora muri ubu buzima tuba dukorera imana ikireba ibyihishe ikareba ibigaragara n'ibitagaragara ndibuka amajoro bararaga muri iki kibanza barimo gusenga binginga ma uri imana ijya yumva gusenga uri imana itajya yirengagiza imitima igushaka uri imana ijya yumva amarira y'abakobwa ijya yumva amarira y'abasore ijya yumva bagutakira ku manywa na nijoro uyu mugoroba turimo gusezera David hari igihe atarazi ko yo kwisanga mu gihugu cya Amerika ariko wowe wowe mugenga w'ibihe wowe twizera wowe ushobora byose wowe uzi byose wowe ugenga byose mwami uyu mugoroba none n'imitima ibabaye kugwa gutandukana ariko nanone dufite amashimwe ku byo wakoze mu buzima bwe tugiye gutandukana ku bw'imibiri imitima igizirikana ibihe byiza twagiriye muri iki kibanza indirimbo yaririmbiye muri iki kibanza zijya zikubera urwibutso nagiye ahantu ntabone timu nk'iyi ngiyi ajya yibuka indirimbo zo muri uru rusengero izo zizamuke zigera imbere yawe icyo azagusaba cyose mwami uzacyumve kandi uzamurinde ibihe by'umwuma uzamurinde ibihe byo kwiganyira uzamurinde ibihe byo kuba wenyine ujye umuba hafi ku manywa na nijoro kandi icyo tumusabira umuhe ababyeyi bakomeza kumurera umuhe abasore bameze nkawe bazamumenyereza kiriya gihugu umuhe abatoza beza bakomerezeho twari tugejeje kugira ngo ejo aba ni bo basumba bakomeye bazasumba mugihe twebwe tuzaba tutagihari cyangwa tugeze mu zabukuru aba ni bo twatoze bagiye gukomereza umurimo wawe aho twebwe tutabasha kugera ni ukuri uzahagurukane nawe ava hano yerekeza ipanombe ukuboko kwawe kwiza mwami uzamushya imbere uzabane nawe mu kirere uzamuha ikirere cyiza esikare zose azakora uzagendane nawe uru rugendo mwami uzamujya imbere muri zose kandi uzamushoboze muri zose n'umugeza y'amahoro akabona umuryango ni ukuri tuzagushima wakoze kubana natwe muri iyi repetisiyo tujye kugenda utuje imbere kandi utuyoboreshe ukuboko kwawe kwiza nawe akomeza mu myiteguro ubane nawe kandi umushoboze muri zose duciye bugufi cyubahiro kibica mu izina rya Yesu amen uhoraho amajwi yanyu turayakeneye kuyumva haleluya inyenyeri no guhinda kw'inkuba ibyo byose byerekana gukomera kwa Kristo
tubisubiremo kandi uhoraho gerageza nawe uzamura ijwi ntangazwa cyane nidaremwe nidaremwe n'ibiganza byawe bantu bamugisha inyenyeri inyenyeri yo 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 yerekana gukomera kw'Imana ishobora byose kandi rimwe uhoraho uranangazwa cyane itarere ibyo haleluya inyenyeri Ibyare
yamfiriye yamfiriye Imana ibamugisha n'ukuri Kristo azaza Quadata Zenanje Zafuka Bima Zimana Yade Fuzimundu Nimana We Nagasuzatu Christanzaza Azanjana, azanjana muru, yewe zafukama, fugi mirimo yawe, fuge kugira neza kwawe mangwe, Twaje kuvuga kugira neza kwa uyu mugoroba mwana